ndabashuje mwizina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndabashuje mu mbaraga z'Imana tubifurije umunsi mwiza tubifurije kugirwa neza n'Imana kandi tubahaye ikaze mu kiganiro rimfasha ry'uyu munsi rifurujanse mutabaruka kuba dusanga tumenyeranye mu kiganiro kuri OPC TV hanyuma n'ikiganiro gico buri munsi mu ijambo rimfasha ry'uyu munsi twifuza yuko buri muntu niba udashobora no gusoma Bibiliya tukajya tubana muri iki kiganiro hari abantu rimwe na rimwe bitewe n'uko abantu tuba turi mu buzima bufite byinshi abantu duhugiye mu bintu byinshi bitandukanye hari iyo umuntu agahambira ko bafata umwanya wa gusoma Bibiliya umwanya ukabura ariko niyo mpamvu twifuza ko iki kiganiro twaba tukigira buri munsi kugira ngo dufatikanye kugira ijambo ry'Imana dusoma kuko ni byiza ko dusoma ijambo ry'Imana kuko umuntu w'imbere nababwiye yuko umuntu w'imbere nawe akeneye kubaho rero Imana w'umugisha mu kiganiro irimfasha ry'uyu munsi 3:5-6 aravuga ngo nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe nkuramburira amaboko umutima wanjye ukugirira inyota nk'igihugu kirijwe n'amapfa amen reka nsubire baravuze ngo nibutse iminsi ya kera cyangwa se nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe nkuramburira amaboko umutima wanjye kugirira inyota nk'igihugu kirijwe n'amapfa amen. Mu ijambo irimfasha ry'uyu munsi turasoma turaganira kujya muvuga ngo Uwiteka yarabinkoreye Uwiteka yarabinkoreye Uwiteka yarabinkoreye uyu ni Dawudi uvuze aya magambo ngo ni byahize ubuzima bwe hari ibintu yari yibutse bitandukanye byashatse kumukura ku isi hari ibintu byinshi yari yibutse kuko nayo hari ibintu yibuka erega burya nawe birahari nta muntu utabigira ubuzima umuntu agira ejo he hashize iyo umuntu agira aho yatambutse rimwe nubwo tutanga nk'ubuhamya akenshi iyo duhe tukuganira nkakubwira ibyanjye wumva bikomeye wumva hari ahantu Imana yamvanye ariko nawe iyo mbwiye ibyawe numva hari ahantu Imana yakuvanye nuko twese Imana tumanagenga twehe ducisha ahantu tunyuza ahantu hanyuma kugira ngo tubone imirimo yayo tubone imbaraga zayo tubone gukora kwayo ariko kandi ntabwo bikora kugira ngo tuyiveho cyangwa tuyirengagize ni ibituma tubona imirimo yayo bigatuma ubundi yabwira abantu ngo Imana yacu itaramutse ikora ibitangaza itaramuka ikora ibitangaza itaramutse ikiza abantu indwara itaramuka ikora ibidasohokera abantu ntabwo yaba ari Imana ni Imana yacu itandukanye n'Imana zabajwe n'abantu b'abantu ni Imana yacu itandukanye n'ibigirwamana ni Imana yacu itandukanye n'izindi Mana twebwe Imana yacu irumva haleluya haleluya twebwe Imana yacu Imana yacu ngewe Imana yanjye irakora yanjye ni Imana ihindura ibintu ngewe Imana yanjye ni Imana ihindura amateka ngewe Imana yanjye ni Imana mpamagara ikanyumva ni Imana ntabara ikantabara ni Imana mpamagara ikamba hafi ni Imana nirukira ikaza iti mwana wanjye urashaka iki ni uko Imana yanjye tubanye ni uko Imana yacu iteye ni ishobora byose hanyuma rero Dawidi aravuga ati nibutse iminsi ya kera ni igihe yari amaze kwicara burya hari igihe rimwe na rimwe umuntu agera mu buzima burya ntawe uhora arwanywa kandi burya ntagahora agahanze burya ushobora kurira uyu munsi wa none ejo ukazaseka ushobora guca mu buzima bubabaje ariko ejo ukazanezerwa ariko burya byose tubicamo Imana ibizi yemeye ko tubicamo byose tubicamo Imana itureba kandi tubisohokamo amahoro rero uyu Dawidi nawe yaranyuze muri byinshi bitandukanye tutarabize kuganira muri iki kiganiro kuko tugira iminota mikeya mba mbizi ko mamuri mu kazi mugiye muri byinshi bitandukanye muri ko dukoresha iminota mikeya hanyuma byashoboka wakumva ufashijwe ugasoma n'ibindi ukumvamo byinshi cyane ariko biba tubwiye ngo nibutse iminsi ya kera ntabwo nzi ibyo yari yibutse icy'ingenzi cyangwa icyo tubonyemo ni uko hari ibintu yari yibutse hari ibintu yari yibutse tutari buze rero gusa nk'aho tureba hari ibintu yari yibutse avuga ati nibutse iminsi ya kera cyangwa se nibutse iminsi yatambutse ejo hashize hanyuma muri iyo minsi rero nibwira ibyo wakoze muri iyo minsi ndaje gutekereza mbona hari ibintu nagiye nshamo ariko ntekereje neza mbona ntabwo ari amaboko yanjye yabikoze haleluya mbona ntabwo ari bene wacu babikoze mbona ntabwo ari mame cyangwa masenge mbona ntabwo ari data wacu mbona nta muntu wabikoze mbona ntabwo ari data cyangwa mama mbona nta muntu wabikoze mbona n'Uwiteka bigizemo uruhare haleluya
hanyuma ngo ndangije necyoreza umurimo w'intoki zawe, umurimo w'intoki z'Imana. Imana ikora ibinyuranye n'ibyo abantu bakora. Umurimo w'intoki zawe, umurimo w'intoki z'Imana ukora ibintu bifatika. Umurimo w'intoki z'Imana ukora ibintu bizima bifatika. Uwiteka akora ibintu bifatika. Ibidafatika ni ibyoroshye, nawe wabyikorera, bene wanyu wabikora, inshuti zabikora. Umurimo w'intoki z'Imana ni umurimo mugari, ni umurimo ufatika. Haleluya, ni umurimo ufatika. Ntabwo hanyuma ndangije nkuramburira amaboko. Kurambura amaboko ni iki? Kurambura amaboko ibiganza. Nanjye nkuramburira amaboko. Nkuramburira amaboko. Umuntu umwe yatubwiye cyangwa yigeze kutwigisha yatubwiye ati kurambura amaboko no kurambura, kuzamura amaboko no kurambura amaboko biratandukanye. Kurambura amaboko no kuzamura amaboko biratandukanye. Iyo umuntu azamuye amaboko ushobora kuzamura amaboko ushima Imana, ariko kurambura amaboko ni uguhereza Imana ituro ry'ishimwe. Arivuga ngo nyuma y'ingiye Imana nkuramburiye amaboko, ndambuye amaboko, nanjye ndakoze, nanjye ndibutse, ntanze ituro ry'ishimwe. Hari ibyo nkoze mu byo wakoze ku buzima bwanjye. Jya ushima Imana, ariko rimwe na rimwe ushime Imana ukoresha n'ibikorwa. Shima Imana ugira ibintu bimwe na bimwe ukora n'ibikorwa bigaragaza gushima Imana. Fata ituro ry'ishimwe uritange. Gira umuntu wingutse kuko nibutse ko Imana yangiriye neza. Hari abantu nanjye nagirije neza kuko Imana yanyambitse. Hari abantu nanjye nakwambika burya ubugire. Ubwiye wese Imana kuba yibutse imirimo yayo. Rero Imana w'umugisha mbifurije umunsi mwiza. Muhaye muronke muri imbaraga z'Imana. Ibyo mukora mbifurije umugisha. Abacuruza abona abakiriya mu kazi mubona igikundiro, ubona imbabazi z'Imana, ubona imbaraga z'Imana, ubona ubwiza bw'Imana, ubona gukora kw'Imana. Imbaraga zakurwanyaga nizirwanywe, imbaraga zakunanizaga niziranizwe. Umwuka wakurwanyaga no kubita hasi, ndaturi neza y'Imana ku buzima bwawe, kuko kw'Imana kwiza kwe ku buzima bwawe. Urakoze Imana. Uhabwe icyubahiro. Mugire neza mwene Data, imbaraga ze mu rwanyu zirwanye. Umugire neza, abone neza n'imbaraga zawe, abone imirimo yawe, umurwanire, abone amaboko, abone neza yawe. Kandi ushoboze kwibuka iminsi ya kera yatambutse, kuko n'indi minsi irahari, uzamukorera byinshi. Kandi yari guca uyu munsi wa none, ejo hazaza bizahinduka ishimwe. Urakoze, uhabwe icyubahiro. Amen. Mugire amahoro y'Imana. Mwibuke gukora subscribe, like, share, comment. Kandi wifuza kuvugana natwe, imeza zacu ziri aho ngaho. Mukomeze kudusengera, natwe dukomeze kubasengera, kugira ngo turusheho gukora umurimo no gukiranukira Imana. Shalom.